Murakoze cyane bakunzi bacu mukurikira channel Janvier from Nyundo, channel yacu dukoresha nk'umuhanzi. Mbanje kubasuhuza, nitwa Janvier Nshimiyimana, ndi umuhanzi mu ndirimbo zisingiza Imana. Nk'uko nabibabwiye nkoresha channel yitwa Janvier from Nyundo. Kuri uyu munsi rero mukuru wa Pasika, nje kubifuriza Pasika nziza. Nifuriza Pasika nziza abakunzi banjye, abakurikirana ibihangano byanjye kuri Janvier from Nyundo, kandi nifuriza Pasika nziza abajyaho, abakoze subscribe, abasharinze, ababigiramo uruhare kugira ngo ibihangano dukora bigenda bigera ku bantu bose batandukanye. Abo bose mbifurije Pasika nziza, by'umwihariko nifurije Pasika nziza abakristo bose, ndavuga abakristo gatolika ndetse n'abo mu yandi matorero bizihiza Pasika, mbifurije Pasika nziza. Pasika nziza, Pasika iradusobanurira izuka ry'Umwami wacu Yesu Kristo, ni naho twese dukura ukwemera kwacu, kuko iyo kuva Kristo yazuka niho Kiliziya yatangiye ubutumwa bushya buhagarariwe na Petero nk'uko Yesu yabimuraze. Ubwo rero twese uyu munsi ni umunsi mukuru ukomeye cyane ku bakristo bose, kuko niwo munsi dukomoramo imbaraga n'ibyishimo by'uko tutakiri mu mwijima, ahubwo ko tubonye urumuri, kandi urumuri, jambo we rumuri ruboneshereza abari mu mwijima, akaba yarasesekaye rwagati muri twe. Mwese rero mbifurije ko urumuri rwasesekara mu mitima yanyu, kandi Pasika ikabagendekera neza, twese tukazukana na Kristo, tukazicarana nawe mu bwami bwo mu ijuru. Naje rero ndi kumwe n'umuntu mushya mutari mumenyereye, abakunzi bacu, ni umugitariste usobanutse cyane, ni umuririmbyi muri korali mpagarariye ku Nyundo, korali yitwa Angelorum, mbere perezida, nawe akaba ari umugitariste ucuranga muri iyo korali. Ndagira ngo ne kubicisha amatsiko, nawe ababwira amazina ye, hanyuma tugane ku musozo w'uyu mwanya twafashe. Wakwibwira abakurikiye kuri Janvier from Nyundo. Murakoze cyane, nanjye nitwa Ahishake Placide, ndi umucuranzi wa gitari muri korali Angelorum. Nanjye mboneyeho kubifuriza mwese Pasika nziza, haba abakristo gatolika, abandi babe mu yandi matorero, ndetse n'abandi bavandimwe, haba abababaye, haba mbese buri wese yumve ko tumwifurije Pasika nziza. Placide arakoze, kandi rwose nguko nagiye mbibabwira abadukurikiye, naberetse ubushize abacuranzi bamwe namwe dushobora kugenda dukorana, hari n'abatari babonetse, nawe rero ari mu bo tuzagenda dukorana amalive mu bihe biri imbere nguko nabibasezeranije. Hanyuma nawe tumwifurije Pasika nziza, kandi ni ukuri ayigerane no mu muryango yaturutsemo, ndetse n'abaririmbyi bose muri Angelorum tubifurije Pasika nziza. Hanyuma rero ku isi hose urumuri ruganze kandi rukwire ku isi hose. Ngira ngo tugana ku musozo rero, twakomeza kubasaba kujya mukomeza gusharinga ibihangano byose bihari, hari ibiganiro bihari. Janvier from Nyundo. Buri wese uko ahageze, utarakoze subscribe ayikore, utarasharinze asharinge, utarakoze like akore like ndetse na comment. Biba byiza mutuhaye na commentaire mutanga kuri buri gihangano kugira ngo tugende tumenya ibyo tugenda dukosora. Mbifurije rero Pasika nziza, mugire Pasika nziza kandi ibasange no mu ngo zanyu, mu miryango mukomokamo, amahoro aganze, ahari urwango haboneka urukundo, ahari ubushamirane Yezu abashe kubunga, ahari inzara Yezu abagaburire, kuko Yezu ari we mahoro yacu, amahoro ye aganze mu mitima ya buri wese. Mbifurije rero umunsi mwiza, murakoze. Dusoza rero twongere tubifurize muri ya ndirimbo ngo Nyagasani urankunda, kuko Yezu yaradukunze, nico yatumye aza kutwitangira, aremera anarazuka, ni ikigaragaza ko Yezu adukunda. Niyo mpamvu nakunze iriya ndirimbo ivuga ngo Nyagasani urankunda, nakoranye na korali. Ndagira ngo rero twongere tubaririmbire akarefuro gatoya kugira ngo kabinjize neza ku musozo w'iki kiganiro. Murakoze. Ngira ngo namwe mudukurikiye mwadufasha, abamaze kuyimenya mwadufasha rwose. Nyagasani urankunda, Nyagasani urankunda, unkundi uko ndi, utarebye ubuhemu bwanjye, unkundi uko ndi, utarebye ubuhemu bwanjye, urukundo ukunda rurenze urw'abantu, rukambabarira, nta gipimo nabona cy'urukundo nkunda, nta rugero nabona rw'urukundo nkunda. Murakoze rero, nta gipimo twabona, nta rugero twabona rw'urukundo Yezu adukunda, wemeye kuza kuducungura akatwitangira ku musaraba, ndetse akazuka kugira ngo tuzicarane nawe mu bwami bwo mu ijuru, tumuyoboke, tumukunde, tumukorere, tuzicarane nawe mu bwami bwo mu ijuru. Murakoze cyane, bye bye.